undi ati se papa kubera iki ati genda nyoko tuzajyana tuzapfana ati ntabwo ujya wumva ukuntu umugabo w'i Rwamagana yigeze kwitwikira mu nzu agashyana n'umugore we ati urwo ni rwo rupfu tuzapfa agena yabikubwira agura na esanse ahubwo kugira ngo agutwikire mu nzu nawe arimo yari afite gahunda yo gutwika inzu esanse rero nza kuyibona yarayihishe ni ikibazo ni hatari none se reka twinjirane no kuri iki kintu cyatumye ugira umutima wo gushaka abantu bafite ikibazo cyo kutabyara kugira ngo bafashe kuba wabafasha gutwita ni iki cyabiguteye iki gitekerezo rero Yes, naho usuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri hatandukanye ibintu bimeze neza ko bitameze neza yihangane akomere yumve ko mu buzima bibaho uyu munsi umuntu abameze neza ejo bikamera nabi ariko hamwe n'Imana hamwe no gusenga bigenda neza Mango 4G bafite internet nziza ya mbere igezweho mu Rwanda ku muntu ukeneye internet ndaguhitiramo Mango 4G mu gihugu hose bafite amashami ikindi urishyira mu 36 gusa bya internet bakaguha telefone ya smartphone yitwa Akeza 4G smartphone hamagara 255050 bagufasha ikaze ku Simbi TV ndi kumwe n'uyu mubyeyi mubona kuri kamera umeze neza meze neza biragenda biragenda bibwira amazina yawe nitwa Amahoro Jeannette ndi umugore ndi mama w'abana batatu hanyuma abahungu babiri n'umukobwa umwe si ibyo se Jeannette w'amahoro mama w'abana batatu uri w'amahoro wa gatatu nakiringira muri iki cyo mu minsi nk'itanu ishize kuva 2022 yatangira nabo w'amahoro ba w'amahoro bamaze kuza ari benshi ni amahoro hano hari amahoro rero ni amahoro masa yego ni Jeannette tujye kuganira nawe cyangwa se w'amahoro irya abantu bazi cyane ni irihe Jeannette nkunza kwitwa banyita amahoro ubundi bakwita amahoro Mahoro Jeannette reka tukagire kagufi ni mahoro abantu benshi mahoro biragenda se biragenda urebye nta kibazo ese iyo umuntu avuze ko nta kibazo kuko biba nta kibazo oya cyangwa ni bimwe bya kinyarwanda abanyarwanda niko tumera nyine dukunze kuvuga ngo nta kibazo kandi urabona n'umuntu avuye kujya mu rundo umuntu kwa muganga wamaze uti amakuru yawe ati ni meza rwose nibyo biragenda ati biragenda cyane ni byawe ndi baciye umugani ngo agahinda si uguhorurira njye numva ariko twabivuga agahinda si uguhorurira umuntu nyine aba afite ibibazo ariko si ngombwa ngo niba ufite ibibazo abantu bose babigusomera ngo ibibazo nyine ni wowe nyirabyo nawe ugomba kubyimenyera cyangwa bikamenya n'abandi bantu bahafi aho yego mwabyumvise ameze neza nubwo nyine ari ibya kinyarwanda ariko nyine tujye dushima muri byose tujye kuganira nawe yatugejejeho igitekerezo cyangwa icyifuzo afite mu buzima bwe uyu muntu mubona kuri kamera yaciye mu buzima butamworoheye yaciye mu buzima butaryoshye nubwo wenda hari ibiryoshye ariko noneho hejuru y'ibyo ngibyo byose wenda muraza kubyumva mu ncamake ku buzima bwa muntu ari igitabo kinini umuntu atashobora gusoma ngo akirangize umuntu arangize icyo gitabo iyo umuntu yapfuye nibwo wavuga kushyizeho akadomo ku buzima bwa muntu mu gihe umuntu agihumeka ubuzima bwe uba bufite imbaraga zo kuzagera ku bintu byose bishoboka bibaho ku isi afite icyifuzo gikomeye cyane yaratubwiye ati nk'umuryango mugari wa Isimbi TV nifuza ko umwe mu babyeyi bafite ikibazo bakaba bagitegereje urubyaro cyangwa se bakaba barahawe igisubizo na muganga ko umwe muri bo umugore n'umugabo byumvikana ubwo nk'umugore ko atazabasha gusama cyangwa se akaba abasha gusama ariko gutwita ntibikunde nabyo bibaho umuntu agasama ariko inda ntigumemo nabyo bibaho uwo ngo niteguye kumufasha uyu mubyeyi afite uwo mutima rwose yiteguye gufasha umubyeyi ufite ikibazo cyo kuba atabasha gutwita ngo bikunde we yiteguye kuba yakoresha umubiri we akagutwitira muraza kubyumva mu buryo burambuye ariko turera ku buzima bwe twumve impamvu yagize uwo mutima twumve impamvu umudamu ngana atya atekereza akavuga ati hari benshi bataryohewe n'ubuzima kubera ko babuze urubyaro ariko nifuza kubafasha muraza kumenya impamvu bishingiye ku buzima bwe Jeanne duhereye mu buzima bwawe ubuzima bwanjye reka tubuhere mu rushakwa kuko niho bwashaririye cyane na mbere yaho ntibwari bwiza neza ariko cyane mu rushakwa niho hajemo akarusho
ubwo mu rushako nashatse 2007 mbyara umwana wa mbere 2008 ariko mu myaka 5 ntabwo nigeze nishima nahuye n'ibibazo bikomeye cyane mu rushako ntashaka gusubiramo cyane detail kuri detail byatwara umwanya ariko byarangoye buzima bwaranshaririye mbese reka ngereranye urugo nk'inzu umuntu yajya kubaka inzu akenshi kugira ngo ibikomeye ibifite fondasiyo fondasiyo akenshi bari amabuye cyangwa se ari beto bitewe n'inzu nuyubaka noneho mu rugo rero mbona ko jye n'umugabo cyangwa se n'abandi bantu hirya no hino ku mpande umugabo n'umugore bakaba yari baba bafondasiyo kugira ngo inzu ikomere noneho muri ya fondasiyo reka mbare ko inguni imwe irimo umugabo indi nguni ikabamo umugore kuko reka yenda dufate nk'inzu y'inguni enye ebyiri z'imbere n'ebyiri z'inyuma noneho niba ebyiri z'imbere zirimo umugore n'umugabo reka iz'inyuma tuzishyiremo imwe tuyishyiremo abana indi tuyishyiremo imiryango imiryango muturukamo kuko buri imiryango y'umugore niyo ku mugabo nayo ifite uruhare runini mu gukomera k'urugo njyewe rero muri urwo rushako rwanjye za nguni reka mvuge ko nisanze mpagazemo jyenyine indi ihagazemo abana kandi yanze uburyo umugabo n'umugore baba bashingiyeho cyangwa yanze umuntu yubatse iyo haje imiyaga cyangwa se hakaza imvura hakaza ibiza hakaba inzu yashya ibyo byose iyo bije byangiza amabati bikangiza ibikuta bikaba byagwa ariko mu kuri fondasiyo iguma hahandi uko biri kose fondasiyo ntipfa gusenyuka ushobora kongera ukayubakiraho ukongera ukazamura inzu yego ariko jyewe mu myubakire yanjye nisanze ya fondasiyo mu nguni imwe ndimo indi harimo abana umugabo ndamubura n'imiryango ndayibura ya nkubi y'umuyaga yaza igatwara nkongera ngasana kuko ari igihagazemo indi yaza imiryango nkayibura nkongera ngasana ariko bigeze aho biranga ndagira ngo nkubwire ko mu rushako rwanjye mu myaka 5 ya mbere nariyahuye imyaka 5 ya mbere wariyahuye neza wizize ikize nizize umubabaro n'agahinda kuko mu miterere yanjye ndi umuntu udakunda gusohora ibimbamo noneho byambayemo bindwaniramo kuko n'umugabo nashatse nawe yari afite iyo myumvire yo kuvuga ngo ntuvuge uko mugenje kose ntuvuge kuko ubwo urumva tukibana aga yagukoreraga ibiki se ku buryo akubwira ati ntuvuge ibi bintu mbo urabona tukibana mu mezi 2 ya mbere nagiye kubona mbona banzaniye uruhinja umwana wiga kugenda mu mezi 2 ya mbere kandi dukundana hari ubu waje anyibira akabanga ati nyamara nubwo mukundana afite umuntu yateye inda kandi aramufasha ubwo mwibiraho mwibiyeho ese bite ko bambwira ko ufite umwana ati hoya barambeshyera nta mwana afite rwose ni umuntu wari warigize indaya n'ibiki oke nta kibazo ese hari igihe dushobora kubana njye nawe ntitubyare nkaba narira uwo nguwo akitwa uwanjye ati barambeshyera nuko tujya iwabo rero ngiye gusura ababyeyi be nk'uko umukobwa n'umusore bajya gusura tugezeyo izo nkuru niho zansanze yuko afite umwana bakuzanira umwana oya nyina ni wabimbwiye ati se yari yarakubwiye ko afite umwana ntabwo yari yarambwiye ariko kuko twagiye yarabwiye ko jye ndi umugore we ariko mukuri jye nawe nyine umukobwa we ari umusore ariko nyine akora tekinike yo kugira ngo ababwire ko jye nawe dusanzwe tubana tugeze rero badutegurira uburyamo nk'umugore n'umugabo turarana gutyo makura inda y'umwana afite tugarutse Kigali ati tukabana ntihoya nasanze ufite umwana ntiwabimbwiye ati tugomba kubana kuko nubwo uriya namuteye inda simushaka bakubwiye ko afite umwana nawe urabyibonera urangije wemera ko murarana nabibonye twararanye wabibonye nyuma twarahagiye mu cyaro tugerayo bwije turararana mu gitondo nibwo mama we yaje arambwira ati se yaba arakubwiye ko afite umwana ninde watumye murarana niwe
urumva yari nabipanze ariko nge ntabizi nuko nje Kigali rero nshaka kwanga ariko mu mezi ane ya mbere mbona nta yandi mahitamo turabana ubwo kubana si ikindi nari narasize nkoze icyo nakwita amabara mu cyaro narasize mbenze umusore haburiya ibyumweru bibiri ngo azane inka nayo kandi haka ndamubinga ndi nizira Kigali nibwo rero nakubitanye n'uwo mugabo bigenda gutyo tubana gutyo mu mezi abiri ya mbere ubwo banzaniye uwo mwana umwana w'umwaka n'igice ntangira kurera nanjye mfite yanda ndamurera ariko nkubitana n'ikibazo cy'inzara umugabo arampima ku rwego ruri hejuru najya nkubwira ko yampaga amafaranga 500 sabe buri munsi agashyiraho n'igiceri cya 20 cyo kuvoma ntabyibagirwa kaguha 500 cyo guhaha 20 yo kuvoma mwari mutuye hano Kigali nanjye rero mwiga kujera ubonaho nigiye kujera ndajya nkubwira ko nzi kujera amafaranga ku buryo n'ubu 500 ushobora kuyahisha tukarya nkagenda nkajya kuvoma mu kabande cya giceri nka kibika hashira icyumweru ya 20 ubwo ijana nkagura isabune nkajya namesa namesaga rimwe mu cyumweru nasigaza agasabune gato ko kuzoza ibyombo mbaho muri ubwo buzima umugabo yagiraga ubushobozi se cyane yarabugiraga kuko nta gihe na rimwe yatahaga atasinze gusinda ubundi ni nka umwambaro ni wazwimo na karitsiye twari dutuyemo abantu bose bamuzi ko ari umusinzi uti kwiyahura byaje gute rero yatahanye icupa ry'inzoga ko yakundaga gutahana inzoga kenshi ndajya kumbwira ko twanabanye ntanywa inzoga ariko aza kuzinywesha nemera kuzinywa nk'itegeko nko kubaha umugabo nyine gatahana inzoga ati nutayinywa ibyo watetse simba ibyo mwanditse kuzi ko navutse ntanywa inzoga wambabariye rwose ati nutayinywa simba irya kandi nubyanga niwanga kuyinywa ejo nzahigurira abashoboye bayinywa hitamo kuba ariko ubwo nanywaga inzoga n'ubundi ari uko azinzaniye sinigeze nywa inzoga ngo mu kabari ni iki mbayeho muri ubwo buzima bigeze aho atahana icupa ry'inzoga agiye mutegurira ibiryo sinzi akantu twapfuye gatoya abangura icupa kuri nkubita mu mutwe nzafata inzira ndiruka wari ukoze ikosa twaraganiriye turacyocyorana aho akantu gatoya kadashinga agiye kuri nkubita mfatiraho ndiruka njya kurara mu kizu kitabamo abantu njyenyine ngenda mbundararamo mu nguni nka kuriya ndaryama ariko urumva se naryamye aricaye nyine bigeze nka 9:00 saa 10 mbonye bugiye gucya ndamanuka habe kumbaza ati waraye he nuko undi munsi ukomeye nawe nibuka ubwo urumva ndagenda ncamo yego bigeze kumara 3 ntarya kandi ataha yasinze bigeze aho ndamubwira nti rero reka mfate inzira ngukurikire njye ku kazi kanyu ndebe ko nawe ubwirirwa koko ninsanga ubwirirwa ndemera nanjye tubwirirwa ubwo ndamukurikiye turamanutse abonye ngeze hakuno y'akazi akora mu ikofani agira 1000 uzamuka mva imbere ndagenda hashye ndariye undi munsi maze kabiri ndamanuka njya kuririra mukuru we bakoranaga ku kazi ndabimutekerereza noneho ikiniga kiramfata ndarira ndize ampa 1000 ariko abo bakorana baramubwira ati umugore wawe yahoze aha sha ubanza nta posho baba bamuhaye ko yahoze aha kandi ko twamubonye arira umugabo yarabyumvise ahita azamuka atega moto ajya kuntangira mu rugo noneho ngiye nzamutse mubona aturuka nk'hariya ava mu rugo aza ngiye ntariya ntaragerayo kurumva naciye mu isoko njya guhaha mu isoko rya hariya ku Gasave niho twabaga iriya mu Kiyovu cya Kagugu hari abahazi noneho nkimubona numva umutima urankubise nawe akimbona ahita asubira mu rugo ngenda ariko mfite ubwoba ngeze mu rugo arambwira ati icara ndicara ibi bintu washye ubikuye ntangane mbikuye aha n'aha ngo mbare kabiri ubishubijeyo mbisubizayo ngarutse ati icara sabe yanyikubitiye urushyi aho kubita urushyi akuziza kuvuye guhaha ko nasabye mukuru we kandi bitemewe urumva yari yambitsemo ikintu cy'ubwoba cyo guceceka ikintu cyose kimbayeho ceceke singire umbwira nanjye ariko ndabyubaha nkajya nceceka koko
iyo kiza kugera rero bintumbiramo numva ngiye gushwanyuka fata umwanzuro ndavuga nti uwakwiyahura ariko uwo mwanzuro kuwufata nawutewe n'umukobwa bambwiraga basigaye bakomunikana aranterefona umukobwa ubwo aranterefona ati nawe mugore wa runaka nti nigewe ngo mana ngo uwampuza nawe yantutse igitutsi ntavugira aha kuri kamera ndavuga ariko ubundi nubatse ibiki ndatekereza numva urumva nasimbutse ukuntu naje kugera ubuzima mbona 500 biranze fata inzira njye iwacu mu cyaro ngurisha agahene nari mfite nzana umukozi ukoze akajya nsigaranira wa mwana we n'uwanjye njye gukora ubuyede ntangira mbumba inkarakara uko mbona uko nabumbye inkarakara navomye amazi mvomera abantu ijerekani ari 50 narabagaye ibishyimbo nateye pasiparume gacuriro nahinze gacuriro muri sobo wese ntenga igishanga ndenze umugende kugira ngo ndebe ko mbona igihumbi cyo kurya ndebe ko mbona utubodaboda tw'umwana undi ari ugusinda gusa noneho ubwo umukozi wa mbere nkimuzana hataramara n'ukwezi nagiye gukora ikiyede ahantu umuntu azambwiye ati wa mugabo wawe n'umukozi ati yaragiye kumufata ku ngufu mbanje niruka nsanga umugabo yagiye ku kazi umukozi yagiye abana bari bonyine kazi ndakari kamfata abana kazi gumba ndakihoreye bukeye turakomeye nyine abagabo muri abana beza ariko namwe abagore babashinja ko muba muvuga ibibazo by'urugo gusa kandi abagabo bo bacecetse ntabwo bivuze ko ari abagore gusa bababaye n'abagabo burana uko batavuga benshi hari abavuga ariko hari abatavuga rero buriya abagabo hari ukuntu umugabo akubwira ati rero wa mudamu we nakosheje mbabarira sinzongera agapfukama buriya mukunda gusaba imbabazi cyane nicyo mbakundira rwose sinzongera kwemera tukamubabarira akarengagiza ahaza ashira nk'amezi 5 byakosa akarisubira tariko buriya rwose wambabarira ati mbabarira bwanyuma akakubwira ati n'ubwanyuma ukababarira sabe imyaka ikagera mu 10 icyo babarira ariko kubabarira byo ni inshingano n'itegeko binaruhura ubabariye ariko noneho hari igihe ubabarira umuntu akageraho akasinze akabifata mu rwego ntabona uko nkubwira nuko ubwo rero umwanzuro wo kwiyahura nawe ufashe nari naraguze kari agati k'imbeba nkabika ahantu ndavuga nti ibibazo ndi kumwe nabyo ndabona kubyihanganira bitoroshye kuko kwitunga byo nari narabyakiriye hari izina bita umugore ukora akitunga ntabwo narivuga kuko ntiriragayitse nararyitwaga ndabyihanganira nti ntacyo ngira nitunga umugore uko ukora akitunga umugore ukora inshingano z'umugore n'iz'umugabo mu byerekeye guhaha hari izina yitwa iyo bita ngo igishegabo se cyangwa igiki oya ngo ngira nitunge noneho ngiye sinari nitunge nari ngutunge ariko hakagerekwaho no gukubitwa n'inzara ngo urasumo yapanye nari ntaramenya kwiyakira ndayigura uwo mukobwa akimpamagara akintuka ibyo bitutsi ndavuga reka nipfire azazarira aba bana urumva nayo nkirera uwanjye n'uw'umugabo mfata umwanzuro turyamye jye nawe nsanga urumuneke ndawusatura nsukamo wa muti ndangije ndawumva ndarya nategereje ko mpfa ndaheba ntabwo mbira icyuya ndataransipera niciye numva sinapfuye ndavuga ariko burya birashoboka ko hari ibindi byo gukora bigihari mwese umugabo amakosa y'umugabo yari ayahe yari ayo kunywa inzoga gusa gusinda gusambana kunkubita kunyicisha inzara n'ibindi ntabona uko nkubwira yego yaje kubigenza make ryari se nta na rimwe ahubwo byarakaze noneho byakaze ryari byakaze aho wari ugeze kuri revo yo kwiyahura hari icyarenze kuri iyo revo reka da nariyahuye sinapfa aranabibona ko hari icyabaye ariko arabyuka yigera mu kazi sigara mwaragurikira aho ngaho nyine mbonye binshobeye nshakisha amata ndanywa ndoroherwa ubuzima burakomeza kurumva ibyo byabaye mfite umwana umwe ariko ubu mfite 3 kandi uwo mwana yari afite imyaka 5 ahubwo byakomeje kuba bibi
ariko nanje nkajya nshakisha uburyo ki nakwigurira icyo nkeneye na n'inzu hari igihe yaburaga amafaranga yo kuyishyura akatwirukana ajya nkubwira ko ubu twatandukanye tumaze kwirukanwa mu nzu ishuri enye ku bwa kane aho bana twirukanye badukuriyeho urugi haraza rukuraho nyiri inzu ati reka reka sinashobora kwihanganira abantu nkamwe mutagira gahunda sinapfa ubuzima burakomeza nkajya nshaka umukozi nkamusigaho nkajya guhiga ibiraka ndibuka mbyara umwana wa kabiri namubyaye 2014 nibwo maze amezi abiri inzara yarakomeje kuko nyicisha inzara wagira ngo ni umuhigo yari yarahize haza umumama kunsura na minota ya 5 nari maze ibyumweru 2 mbyaye nahise nkuraho 3 mba ari byo mpahisha 2 nigira inama ndavuga nti reka nshakisha ukuntu najya mbona agasabune nahise njya Nyabugogo kwa Mutangana oya ntabwo ari kwa Mutangana ni hino yaho gato ahantu baranguza ibigori ndagenda ndangura ibigori nava Nyabugogo mbyikoreye ku mutwe nkabigeza aho mu Kiyovu cya Kagugu nkubwira kuko niho twari tukiba ariko twari twarahinduye karitsiye uruhinja nkarusigira wa mwana mukuru umva se nari nkishoboye gutunga umukozi kuko iyo nabaga ntwite cyangwa nonsa niho nakubitikaga cyane ariko iyo nabaga amaze gucutsa nanjye narahagurukaga nkajya guhiga ibiraka nyine njya kotsa ibigori ku muhanda uwo mumama ariko wanzaniye ibyo 5 yasize adusekuranyije yasize aduhondanyije imitwe kuko yarambwiye ati buriya nubwo ubona yateye indi nda wa wundi babyaranye ati yamuteye indi nda wica rubizi wa mugore babyaranye mbere kuko yarakira aho ari umufiyemere uraho no baracyaraho noneho nanjye ndababara nyine ariko umwana wese nari nkimurera nari naramutwaye kwa mabukwe ndababara turabishwanira havamo no kurwana umugabo akora intambara itabaho ariko ndakomeza ndihangana ndarwaza ubuzima nyuma rero ku mwanzuro nakwita finali niho yaje gukora intambara none hitabaho ariko yaradukanye ingeso yo kuvuga ngo nzakwica ariko ubwo gihe nageze aho ku mwana wa 3 nshakisha none utundi tuntu nkora ubuzima butangira kujya gusa n'ubuzamo inzu nkayishyura umwana akajya ku ishuri umwana wanjye w'imfura yarinze agira mu mwaka wa 6 aracyura birote n'umusomo urucyumva icyo kintu kandi yiga mu ishuri rya leta kandi leta ni 3000 ariko kubera minerivari itishyurwaga ntiyigeze acyura birote iyo wabazaga umugabo wawe se uti ishuri ry'umwana iki n'iki badusabye 3 basabye 4 yakubwiraga iki ngo bazirere nanjye narireze ngo data ko atandeze sinakuze noneho nkamubwira se waretse tugateganyiriza abana ko utabuzi icyo umwana azaba cyo ngo ugiye data ko atandeze sinakuze nuko yakundaga kuvuga n'ubu niyo ntero mbonye ntabyo rero ugiye mfata decision yo kuvuga ngo abana ni abanjye reka mbiteho niyo ya nkingi nakubwiye cyangwa fondasiyo nakubwiye nasanze ngiye mpagazemo nkabura undi muntu wamfasha kwegura igikuta mu gihe cyaguye niba byabiza bije cyangwa inkongi y'umuriro ije igakuraho amabati mu madirishya n'inzugi bigashya ibikuta bikagwa fondasiyo igasigara ihagaze ariko muri ya fondasiyo ugasanga n'ubundi ni njyenyine ubwo rero kuri finali nibwo yateye intambara idasanzwe ariko yari amaze igihe ambwira ati buriya nzakwica ese urampora iki ngo ibikundanye birajyana agera naho abwira umwana wanjye w'imfura ati mwana rero ujye witoza ukuntu uzarera barumuna bawe undi ati se papa kubera iki ati genda nyoko tuzajyana tuzapfana ati ntabwo ujya wumva ukuntu umugabo w'i Rwamagana yigeze kwitwikira mu nzu agashyana n'umugore we ati urwo ni rwo rupfu tuzapfage nawe yabikubwira agura na esanse ahubwo kugira ngo agutwikire mu nzu nawe arimo yari afite gahunda yo gutwika inzu esanse rero nza kuyibona yarayihishe nigeze kumva inuka
noneho twabaga mu nzu y'akumba gatoya gakumba yewe nkiciyibona nahise nkoma agatima kuri rya jambo yavuze nza kumubaza nti se kumba na lisanse niyiki ngo njye ndwara iryinyo ngo kandi bambwiye ko umuntu arwaye iryinyo ngo agasukura lisanse ngo byoro ndayimwandayindayimba nzi mu lisanse ahubwo wasara yewe nahise nyita muri wese ambikamo ubwoba bw'ukuntu azanyica nawe akiyica tugapfana nza kugeraho kuri utwo tuntu nakoraga savingaho udufaranga nk'ibihumbi nka makumyabiri nza kwicaza wa mwana wanjye ndamubwira ati rero umwana isohora avuga ko azanyica ubyumva ntabwo ubyumva ati none utu dufaranga reka akaga iyi nimero ya konti nyiguhe nanyica uzatege barumuna wawe bashyire mukecuru wanjye mu cyaro nuko cyakora akora nyine iyo ntambara kugira ngo abishyire mu bikorwa haje ubuyobozi haza polisi haza ab'umutekano barambwira batikiza amagara kuko umugabo tubona yanakwica koko kuko kugira ngo bamwinjize mabuso byari intambara ubwo rero naje ko hari ikiganiro navuzeho ko ubuyobozi ari bwo bwambwiye ngo ngende bamwe bashyiraho inkuru bavuga ati si ubwo ubwo buyobozi si bwo bwagusenyeye ndagira ngo mbone nk'uko babwira ko atari bwo bwansenyeye ni ukuri bwasanze natwe twarashenye kandi uzi ko baca umugani ngo usenye urwe bamutiza umuhoro ariko bo ntibanawuntije ahubwo bangiye ntimwigeze musezerana se ntabwo twari twarasezeranye ese ubwo urumva twari gusezerana dute ni ubusinzi ni intambara ni ibibazo nta kurya sabe wakomera ko nigeze gusonza kandi mfite umugabo ari naho nakuye icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo umuntu utagira umwana aba afite agahinda gakomeye cyane umwana wanjye yari afite imyaka icumi nkamutuma kuntoragurira utwo kurya mu isoko akagenda agatora ikijumba ikirayi ibyo bataye byaboze akazana agateka tukarya afite imyaka icumi kandi mfite umugabo inzara yaranyishe ku rwego ntabona uko mubwira ubwo yanyicaga nabyaye ndi mu cyiciro cyo kuba narabyaye ndi mu cyiciro cyo kuba ntwite niho inzara yanyicaga kuko nari nabaga ntafite imbaraga zo kujya kwihigira akampima ku rwego ntabona uko mubwira azanye ibyo kunyica rero ubuyobozi burabatandukanye ubu ndaho ndito umwatandukanye ryari hashize imyaka ibiri ubu uri mu buzima bwawe nk'umugore urera abana be umugabo nawe araho ubwo ntimujya muvugana asura abana umusure cyangwa se muganire kuko burya iyo mwabyaranye hari izindi nshingano muba musigaranye nubwo muba mwaratandukanye habe na kimwe kuko kuvugana ko turavugana ariko gusurana iyo communication ntayo kuko urebye situation navuye nahavuye imeze ntekereza ko bitara nta gahunda ihari yo nani yo gusubira ntihari kuko niba nyuma yo gutandukana anyitelefone rubwa akambwira ati naho wagiye nzahagusanga kandi nzaza nje gutera amahane ubwo se urumva ni ikibazo ntihatari none se reka twinjire no kuri iki kintu cyatumye ugira umutima wo gushaka abantu bafite ikibazo cyo kutabyara kugira ngo bafashe kuba wabafasha gutwita ni iki cyabiguteye iki gitekerezo rero cyaje ntwite reka ngihere ko cyaba cyaraje ntwite inda y'umwana afite wa gatatu afite imyaka ine ubu nigeze kuba nicaye umutwite inda ifite amezi arindwi haza umuntu ushaka inzu yo gukodesha noneho aravuga ati nta muntu waba uzi ahantu inzu iri ndamubwira nti ariko hari ahantu nzi hari inzu tujyanayo musabe igihumbi ndamubwira nti kurangira urampa igihumbi ati ntakiguha nta kibazo nari mpazi rero hari inzu y'icyumba na saro turagenda kumbe urabona hari ukuntu abantu bacukura ibyobo by'amazi cyangwa se tuwarete zakuzura bagatabamo itaka bagapavoma kugira ngo yenda bagahita bashyiramo nk'umupangayi iyo nzu niko yari imeze hari harimo icyobo ngo yari tuwarete barataba bashyiraho pavoma noneho itangira kwika hahandi kubera bataba baratsindagiye
noneho abapangayi barimo baba barabibonye ko hatangiye kwika barigendera barigendera gye rero njya kuharangira umuntu ntarinze icyo kibazo mpitambira abanyenzo nti mbazaniye umukiriya arakingura twinjiramo nihuta njya kureba nkandagira hahandi utandoboka ndaroboka nsa nkuguyemo nikubita hasi numva ndirahungabanye numva ndari ifite amezi arindwi numva irahungabanye kandi nari ifite abahungu babiri urumva nashakaga agakobwa kera rero nkimajina ko ntite umukobwa ntabwo nari naragiye kwa muganga ngo bampime kuki utipimishaga kandi hari abadamu batajya bipimisha nk'uko abyara barahari kuki utipimishaga ubuse wakwemera ko uwo mwana wa mbere namubyariye mu rugo ntari naranishyuye na mituweli kandi ndashaka kumenya impamvu utipimishaga kuko hari n'abandi batajya bipimisha mu bukene hari n'igihe umugabo akwangira akwangira ko mujyana cyane hari inshinge ariko hari inkingo batera abantu batera ababyeyi urinda ubyara ntarwo baguteye ubona ubuzima bwo kwirirwa umuntu yiruka abagore biruka buriya nk'abagore b'abazunguzayi akenshi babyara bipimishije rimwe gusa cyangwa akagenda ataranipimishije kubera ko aravuga ati uyu munsi ninsiba kujya kuzunguza nakora iki sindya wemera ko hari umuntu urya ruko yahagurutse yagiye uko byagenda kose yarwara iminsi ibiri ya minsi ibiri akayimara atarya n'abana ntibarye n'urwo rwego rero ariko jyeho iyo nda ya mbere yo kuyibyarira mu rugo nanjye nta mituweli nari mfite kandi mituweli cyari igihumbi ariko ntacyo nari naratanze mbyarira mu rugo bigenda neza biragira ubwo rero nari ngeze aho ndi kukubwira ngo nguyemo ngira ubwoba ndavuga ati Imana ubu koko inda yanjye y'agakobwa igiye kuvamo nari narabyishyizemo ko ari agakobwa cyakora numva ijwi icyo gihe numvise ijwi rimbwira ati humura uwo mwana wazaba umuyobozi ukomeye muri leta mpita numva kamurari karaje kandi kuko inda ntacyo yabaye naje kuyibyara amahoro umwana rero ubu nakubwiye ko afite imyaka ine sabe ndagira nkubwire ko sindabona ubushobozi bwo kumujyana materineri ariko uwo mwana iyo abonye babiri bari imbere ye bagiye kwiga afata ikayi n'ikaramu akambwira ati mpa nandike rimwe rero abona indege igihise akambwira ati ngiye gushushanya iriya ndege mama ku myaka ine ye ashushanya indege noneho nari mfite ibyambabaje uwo munsi hari siteresi z'ubuzima nyine umuntu agira kumva ntameze neza umwana nzanira yaka yishushanyijeho ya ndege aza yiruka ati mama ati iyi ndege nzayigutwaramo ninkura nzatwara iyi ndege kandi niwe nzayitwaramo numva ndishimye mpita nkurura bya bindi by'ukuntu ijwi ryambwiye ati uwo mwana wazaba umuntu ukomeye noneho mbonye ukuntu ampaye kamurari uwo munsi ndavuga nti Mana abantu batabyara barababaye noneho ubwo aho nahambere icyo gitekerezo cyavuye ahandi nakubwiye ko nashonje kugeza aho umwana wanjye w'imyaka icumi ambwira ati reka njye gushaka icyurya kuko numva nashonje ndi kukirire noneho n'uwo mugabo muri izo ntambara zose hari ubwo umwana wanjye yambwiraga ati mama aho kugira ngo papa azakwice wazafashe inzira ukigendera nuko ubwo rero igitekerezo nyamukuru cyaje ndebye ukuntu umwana ahumuriza umuntu umwana mbese muri iyo nzara yose nagiye mpura n'abantu bakangirira neza bakamfasha nshonje nahura n'urugamba nakumva umwana iruhande rwanjye nkumva biranshimishije ndavuga ati Imana uzamfashe nimbona icyo kurya nkabona ndariye saa sita na nijoro nanjye nzakora ikintu gikomeye nzagirira umuntu neza ku buryo iyo neza izibukwa igihe yego ubwo bimaranye igihe kingana iki icyo gitekerezo cyo kuba watwitira umudamu bidakunda nkimaranye igihe ariko nari narabuze aho nagicisha nkabura n'ufite icyo kibazo ngo mbimufashemo ariko nkimaranye igihe pe kuko urumva mu myaka ibiri maze noneho ndarya nkaryama mbese mu bushobozi bwanjye buke Imana iramfasha ubwo rero nifuza nanjye gufasha umuntu ufite akababaro kuko naje gusanga hari ibintu bibiri sabe bibabaza umugabo ku giti cye n'ibibabaza umugore ku giti cye muri ibyo bibiri
urabona reka mbikubwire neza wenda byumve n'abadukurikiye babyumve urabona imana ijya kurema imaze kurema Adamu na Eva bakimara gucumura yabwiye umugabo ati wa mugabo we rero buriya uziyuha kuya kugira ngo mbese umutsima uzava mu byuya wiyushye igeza ku mugore arambwira ati nawe wa mugore we uzabyara ubabaye ibyo ni ibintu byivugiwe n'Imana ubwayo yonyine ubwo rero urumva naje gusanga ku mugabo nabonye umugabo uri muri gereza ababara cyane mbona n'umugore utabyaye ababara cyane impamvu bababara rero niyo nuko ni ibintu byivugiwe n'Imana Imana ubwayo niyo yivugiye ati wa mugabo uzatutubikana kandi yari muri gereza ntabona umwanya wo gututubikana ariko se yiyuha kakuwe Imana yavuze umugabo ari muri gereza burya arababara cyane n'umugore utabyaye rero kubera ko Imana yamubwiye ngo uzabyara ubabara none ntabyaye rero none se Jane uzafasha uwo mudamu ni umudamu uri ahantu tutazi nge nawe ariko wenda ashobora kuba arimo arakureba akaba yumva koko wamufasha icyo kintu kubera ko mu Rwanda ndumva iyo serivisi itangwa kuba umuryango runaka wahitamo ko utwitirwa na runaka ahandi birishyurwa ni ibintu bihenze cyane ugashaka kubikorera ubuntu uzabikora gute uko biteganya kubikora uko abantu baraza gutekereza abatese baraza kubaza ibintu byinshi ariko uko ubitekereza uzabikora ni gute njyana ukuntu mbitekereza na ngiye mbitekereza ariko ngashaka aho nabicisha nkahabura urabona n'ubu ndamutse mvuze ngo numva ari nka couple imwe cyangwa ebyiri kuko ku myaka mfite si igikorwa numva nakorera umuntu umwe ngo gihite gihagarara niyo baba babiri sabe imyaka mfite inyemerera kongera kubyara abandi bana nka batatu ko mfite imyaka 38 hari umuntu ajya menopause afite ngahe umuntu kujya menopause 45 ngira ngo ariko hari n'abajya hejuru gatoya bitewe n'ubuzima n'imisemburo ye ubwo rero urumva njyewe naratekereje ndavuga se ubu nakura hehe uwo muntu ufite icyo kibazo ariko urabona couple hari ukuntu nk'umugabo n'umugore baba babanye noneho umugore bakamubaga nk'ibibyimba byo mu nda ni urugero kwa muganga bakamubwira ati ushobora kuba wabyara ariko nta ntufite hari nabo bakura munyababyeyi uwo mugore bakuye munyababyeyi abashobora gutwita ariko ntafite ahazatwara uwo mwana hari n'umugore jyewe nzi gutya bamubwiye ko agomba gutwita amezi atatu inda itarenze amezi atatu yego biba kandi urumva amezi atatu sinzi niba ya tekinoloji hano inaha yarahageze yuko mu mezi atatu bamurerera uwo mwana noneho niho nakwiye igitekerezo ndibaza ntese ko hashobora kuba hari uwo mugore ufite icyo kibazo we n'umugabo we babanye neza nawe akeneye guterura umwana ariko yabicisha he ashobora kuba yarabuze aho abicisha nawe ngo ashaka umuntu wamufasha nibwo natekereje nti haje couple umugabo n'umugore bakanganiriza ni ukuri nakibafasha icyo gikorwa hari abadutekereze bati ubwo Jeannette n'uwo mugabo w'uwo mugore dushakira urubyaro bazaryamana ntabwo ari gutyo bizagenda ntabwo nshaka umugabo wenyine niyo mpamvu navuze couple kuryamana byo hoya ntabwo ari ibyo ngibyo niba dushobora kuba twajya kwa muganga tukabegera bakatubwira ukuntu bakora iyo tekinoloji bagafata intanga z'umugore n'intanga z'umugabo bakazigutera ni ukuri ndi sire rwose niteguye kubatwitira nkabatwaza amezi 9 yashira abahereza nabo bakishima ku buntu ni ku buntu nase ubwo ikiguzi wajye wabona ikiguzi baciye cyane ndumva ntacyo jyewe ndakubwira ko mfite umuhigo wo kuzafasha umuntu akishima birenze yego ni gutyo bimeze babyumvise mu bo kiganirije b'abagore bagenzi bawe ntabaguciye intege cyane atari kuri umusazi ugatwita amezi 9 ugahereza umuntu ngo akira none se kuki utamuhereza nkababwira nti kuki se utamuhereza
none se ubu ko umuntu akubakira inzu inzu ntuburi buzayibemo imyaka 20 nkaswa amezi 9 se ubwo niyahambaye cyane ubu se umuntu ko yishyurira umuntu ishuri agahera mu mwaka wa mbere amwitangiye ntacyo bapfana ntacyo kavuga ati nzakwishyurira ishuri ntabwo yiga imyaka 6 cyangwa 9 ubwo se igikorwa ukoreye umuntu yego n'ubuzima birumvikana ubumuremeye none iyo baguciye intege se bumva bitumvikana hari igihe umuntu aguca intege mu buryo bwo guca intege gusa ariko rigera none umuntu aguca intege ukumva ibyo akubwira birumvikana ntago byumvikana reka nkubwire ukuntu bitumvikana ni igiki se kibaho utafasha umuntu bibaye ngombwa ngo hari abagabo bajye babwira abagore hari abagore bajye babwira abagabo babo ngo bagende babyare hanze ngo barabibabwira ati basi wowe mubyare hanze umuzane tumurere hari amutse wabonetse kupura imeze gutyo ivuga ko bo bifuza kubyarana n'umugabo wabo ukabazanira umwana oya ibyo byo ntabwo nabyemera kubera iki haba hagiye kubaho kuryamana n'umugabo w'undi mugore kandi urumva nabamuciye inyuma oya mwaba mwabiganiriye muri batatu wowe uwo mugabo we n'uwo mugore ukeneye umwana oya rwose abadukurikiye babyumve neza nta gahunda yo kuryamana n'umuntu ngo mbabyarire biturutse mu kuryama reka nguhe indi mpamvu mu kuryamana twaryamanye n'umugabo w'uwo mugore byanga bikunda uwo mwana yazavuka afiteho amaraso yanjye uracyumva icyo kintu ni ukuvuga ngo kugira ngo umuntu avuke urabizi ko habaho guhura kw'intanga z'umugabo n'umugore niba azahuye rero ubwo izo umugabo zahuye uwo mudamu ntiyaba arimo none se ubwo uwo mwana yaba ari uw'uwo muryango yaba abaye uw'uwo mugabo kandi hari abadamu baba bifuza ko nibura abagabo babo bagenda bakamushaka hirya nibura bakamuzana ariko umuryango ukagira umwana mu rugo ariko urumva aza mu uwo muryango afite amaraso y'uwo mugabo ariko afite n'amaraso ya wa mugore bamubyaranye uracyumva icyo kintu hari imiryango rero ibyiteye ni ukuvuga ngo gihe icyo nshaka gufasha ndashaka gufasha kupure nkayihereza umwana uvuye mu maraso yabo gihe kukaba nko kubatwaza ariko umugabo aje akantera inda mu by'ukuri uwo mwana nzabaha yaba afiteho nanjye amaraso yanjye ubwo se yaba ari uw'uwo muryango yaba ari uwanjye n'uwo mugabo wanteye inda kandi ntabwo ari byo nshaka iki wakiganiriyeho se n'umuryango wawe ndetse wenda n'uwo mugabo mwabanaga kuko watubwiye ko mutasezeranye mu mategeko ariko mwarabyaranye wabiganiriyeho n'abo bantu ntabwo nakibaganirije kuko umuryango ngira oya ni igitekerezo cyanjye ariko umuryango ngira ngo urumva bibaye ngombwa ko uwo muntu aboneka dukore nicyo gikorwa ntabwo nagikora ntababwiye birumvikana ariko ku mugabo ho ndumva mba numva muri yawe atari ngombwa ese uramutse umutwise ko kubyara biryoha umwana yagira nk'amezi 8-9 uri hafi aho ngaho kumubyara ukumva wamukunze kurusha kabwira uti rero mwihangane nyine umuntu atanga icyo akunda buriya iyo ushaka guha umuntu impano ikomeye ureba iyo ukunda nanjye namukunda ariko nkamubaha kuko nicyo niyemeje buriya kugira ngo uhe umuntu impano imushimishe umuha iyo ukunda cyane kandi noneho n'ikintu cyose kizagira agaciro mu buryo bwo gutanga nujya no gutanga cyangwa ugiye gufasha umuntu hari abantu bajya gufungurira abantu cyangwa kubaha imyenda kwa kundi abantu baza bazenguruka bashaka imyenda nimudufashe nimudufungurire bagafata ya yindi yacitse aho nta mugisha uba urimo yego ni ukuvuga ngo rero ikintu cy'agaciro kuri wowe nicyo ukwiye guha umuntu nawe kikamubera icy'agaciro yego kumukunda namukunda ariko nkamutanga yego mwabyumvise hari imiryango imwe n'imwe ifite icyo kibazo nzi neza ko hari ababa bakeneye kubikoresha uyu muntu ari tayari Jeannette ari tayari rwose kandi ngo ntabwo azishyuza ahubwo yaba byashobokaga ni uko bidakunda ngo wenda nkorere icyo gikorwa nka babiri icyarimwe ukatwita babiri se yego ukatwitira kupure ebyiri yego uzabanze utwitira umwe se ngo yaza umenya watwise uwandi nicyo kibazo babanza gufata DNA sinzi ukuntu byagenda ariko nyine byaba ari hataye kiza no wabikora ukabanza ugatwita umwe ukongera ugatwita undi nubona uwo muryango
uzatumenyesha buriya nzabibabwira ahubwo umuryango uramutse ubonetse nta mpamvu yatuma ntababwira yenda binakunze nazaza utwite nukuri kuko gafaranga niwe wigeze kuvuga ati nta muntu wabura icyo afasha undi nanjye rero nararebye mbona nta kindi kintu mfite nafasha umuntu ngo nanjye yishime nubwo yenda mu byo mfite buriya niyo ufite igihumbi wowe ugifite wumva ari cyinshi kuri wowe hari uba yumva 500 nawe ari menshi kuri we ushobora gufata 500 ukayamuha akishima akaba yanaramuka nk'uko nanjye 500 nayo yahishaga nkaramuka ubwo rero gufasha ntago bisaba ngo ufite byinshi ngo ufite bya mirenge ngo ndakunze ngo ndanze icyo ushoboye cyose nicyo rero nshoboye ariko nibindi nshoboye ndabikora yego reka tumushimire Jeannette tumushimire ku kiganiro tugiranye tumushimire ko afite uwo mutima nubwo umuryango utaboneka cyangwa ukaboneka ntibikunde ko nabo bashobora kuganira bagasanga haryo batari kumvikanaho ariko umutima afite nicyo cya mbere reka ko na Nyagasani buriya yabyanditse niba ari ikintu kiri ku mutima wawe wowe wiyemeje Imana iba yabyanditse siko bimeze Jeannette nukuri yego reka tumushimire tumwifurize kugubwa neza abadukurikiye namwe mugubwe neza aho bitameze neza mukomeze mwihangane kandi birashoboka ko baha nimero kugira ngo umuryango nuboneka nimero public se ntabwo wayishyira hasi kuri link yenda aba tukaza kuyandika byose ni kimwe ariko kuyivuga no kuyandika biba ari kimwe ubwo ntacyo turaza kuyandika ku kiganiro gusa ariko mbwira abantu ko cyangwa umuntu uzabikenera aba ariwe tuzaha nimero yawe oya wishyire hasi ubikeneye amvugishe azamvugishe ariko mbere yo gusoza mbwira abantu ko ntabwo nje hano kuri kamera ku itangazamakuru kubwira abantu ko nshaka umugabo uza ngo turyamana ntere inda icyo kintu bambabarire bazacyumve neza ntabwo ari urwo rwego nabivuzemo kuko hari igihe ushobora kugira ngo ukabona abantu baratangiye baraje bati tuje kugutera yego bati genda rinje tutiheheze tukugutera ugasanga abantu baturutse hirya bati hariya hari umugore wagiye ku itangazamakuru avuga ko ashaka kumutera inda oya ntabwo ariko bimeze yego Jeannette wakoze cyane amahoro n'amahirwe mu buzima bwawe namwe murakoze amina